Mbaza nkambwira ati ni gute uba umukene ukavuga ko wabwiriwe ubona inkoko wariye? Buriya iriya nkoko ikomeza impa icyizere cy'ubuzima. Uzi iriya nkoko izindi nkoko nyifatiraho, iriya nkoko nyiriye nahita nicwa n'inzara noneho burundu. Isakiza kuyishonda. Igiye iyo ngiyo. Ariko ni umushinga. Ni umushinga nawo nize ku yindi. Muri make yaba abantu yaba inkoko nazo zazira igitsina. Ibyo uzi urabyumva se? Ubu nayo bya bintu byo kuvuga ngo Imana ikintu yashyizemo rwose kugeza n'ubu ni urujijo, ariko nyakuso tuvuge ibintu dusubire ibindi. Urumva? Yego. Njyewe ndabura gato kwiyahura. Jesus. Ntabwo nakubeshya aho ubukene bungeze. Bungezaho nibuka ntekereza nkavuga nti ndakennye, nakanguka ngasanga ndakennye, nakiba ngasanga ndi umukene, ngasanga no kwiyahura byampenda. Mu myaka ya kera hakiriho inuza za cyami n'ibiki, nibwo kwiyahura byabaga ari ububwa. Ubu ni ubutwari. Kwiyahura none se ubu uriho utunze abana batanu bane, abo bana rero bategerejeho umusaruro, rero bituma badakora kuko baba bazi ko uhari. Ariko iyo wiyahuye ukagenda bashyiramo imbaraga bakaba abagabo. Ni ubutwari ahubwo mu bundi buryo ubugiriye neza abantu. Ikintu kirimo kungora rero, uburozi burahenda, umugozi urababaza, kandi sinshaka gupfa nyine. Urumva hari umushuti wanjye yagiye kwiyahura Nyabugogo imvura iguye ajya kugama. Ntabwo nshaka kumera nk'uwo nguwo, ndashaka kwiyahura nafashe umwanzuro. Ariko mbere yuko niyahura nta bundi buryo umuntu yabona uko abaho. Rero uburyo umuntu yabona uko abaho ngiye nahoze ntekereza uvuze ko zasinyibutse ibuye, ni uburyo butemewe. Uburyo bwemewe bwo bwarashize, turi kuburwanira. Ibitekerezo byose abantu barabikoze. Urajya mu nshinga urusengero, abapasiteri babaye iryaguye, hari n'uwo nabonye ufite direde none. Ubu ngubu ikintu gisigaye cyo sitasiyo ya polisi cyangwa ntabwo bakiguhera hese. Njyewe ejo bundi naragenda avuga ni ubundi zirambunda murasisha zirozwa, ubundi wajya nzibacinyuriza barambwira bati dufite abantu bazoza bifite ibintu byabugenewe. Ubwo njye numva nzayishyiramo isabune n'amazi, ahangaha ati ibyo bintu ntabwo, ahubwo nitugira n'izo tugufatana bizakugora. Urumva rero aho kujya muzamfatana izanyu, njyewe reka nyine nigurire izanjye z'ibibi, imbunda yanjye ndayigendana ngiyo ntabwo irasa. Numva se ko kavuga nk'akabana n'ubundi, ariko ukabonye nyine impamvu yise wiruka, iyo nabanza kubikwereka urabona ko niyo. Isasu n'umutuku. Oya hano kano kerekana ko ari gashya. Na ziriya mbunda buriya ziratugira nuko baba baradukoresheje cyane tugahinduka umukara, ubundi bakagura ari umutuku. Iyi ngiyi ni ishya. Hanyuma impamvu wayiguze? Yego, ni imishinga natekerezaga, urumva? Njyewe ntabwo ndi kubyumva kabisa. Izo vongere njyewe nubwo nshaka no kuzumva man. Iyi ngo bakwibye bro. Bakwibye bro. Bro. Bro ninde hano? Njyewe nguna nubwo nanakwita na madamu. Ntabwo njyewe ukuntu nagusanze imihanda numvaga uri umuntu w'umugangsta bro. Urangije uransebeje ngo barakwibye man. Aho ya. Wowe ntabwo byakuba ntabwo bakwiba. Allahu Akbar. Njyewe banyiba umupeti wo mu cyaha hafi. Njye banyiba. Ariko se abantu barinjira bafite ibyuma bafite ibiki, ndajya kurwana nabo buriya kariya kabati karuta ubuzima bwanjye. Ye. Ngaho niba noneho ukaruta genda ukagura. Genda ukarute niba ukagura bro. Njye kariya kabati njye nagasumbye amafaranga yari yanduhije. Ikindi ne nakoze urakizi. Njyewe umuntu arigora akavunika ibyuya bikabira akagira ibiki n'ibiki agakubita ingumi ku bifu. Njyewe man reka mbwize ukuri bro. Ibyo bintu ntabwo kujya kunshakira akabati kabisa. Ende. Ntabwo kujya kunshaka hese. Jya kukagura. Hakuze nzahanga n'abagabo njemba. Genda ugasumbe. Genda ugasumbe. Gute njye ko njemba nshaka ko njye umudamu wanjye yirwanirira bro. Njye ngungu iyo baza kuhansanga man. Iyo baza kuhansanga main wari kureba ibintu ne kwita nkora bro. Njye ne kutabashimura man. Wakuwe wanga n'abantu bafite ibyuma wowe. Gute ibyuma se we nagiye hari mu gikoni yari ya bro. Bari no gufatega na televiziyo kaneba kubita ariko njye ngasanga umurambangaga bro. Man njye ibyo bintu ntabwo wabimbwira ngo mbyumve man. Reka. Genda ujye kunshakira akabati bro. Nagasumbye urya neza bro. Oya. Ejo utazambwira ngo n'igitanda ndyamaho ngo bagitwaye. Okay, jya urinda urugo rero jya uguma hano guhera kwa mbere kugera mu gitondo saa saba nijoro. Hanyuma urya ute? Njye. Nimba uzi ko abajura se bateye kandi atari uyu munsi banyibye gusa bahora batwiba, washatse umuzamu. Umuzamu w'iki kandi njye nshaka ko umudamu wanjye nawe aba gangster bro. Njye ndashaka bro umva ikintu njyewe nshaka ntabwo uri kucyumva. Ndashaka umujura naza natera ingumi nawe umusubize. Umugeri nawe umusubize. Njye nkungu kutabizi. Njye Jackie. Bro, oya njye ndashaka ko noneho uba Cynthia Kare. Ntabwo waba Jackie kuko njyewe Jackie buriya ziriya tekinike zose. Njyewe ninjye wazimwigishije bro. Njye reka mubwize ukuri, umujura nkimubona bwa mbere mashwari mba nayimennye byarangiye. Njyewe ngira agahanga gato nkarinda urugomo, nta na rimwe uzigera wumva narwanye n'abajura. Ndavuga ni rero, ariko ibyo ari byo byose urumva imishinga irimo imbunda urumva ko ari iraganisha. Bivuze ngo niba nta jumper nta n'itrini ufite ubu bigura na silipa, kuko isaha n'isaha twafunga. Ikindi kugira ngo umuntu yiyahure uwo mushinga nubwo utarawumbwira ntuze kwivuna rwose, ndahari kugira ngo niyahure uyu munsi ntazakubitwa isasu umuntu kabisa. Ibyo nariye neza ejo isasu nta nubwo byumva, wumva akantu kagushimye ugahita ugera imbere y'Imana amakuru ngo amavide bamurashe upfuye nk'intwari. Uzi isasu amafaranga rigura, uzi amafaranga rigura ubugura imbunda urabizi. Iyo ngenzi by'igikinisho, ariko numvisha amakuru ko burya n'igisambo umupolisi kugira ngo akore isasu nuko mamwirutse wamusize isasu buriya ngo ni nk'ibihumbi nka 200 rimwe. Urumva rero ibaze kwicwa n'ibihumbi 200. Iyo nkuru rwose ivugitse ni inkuru ya gikiri. Mbere yuko ndasa warikuramo nkarigurisha ukanyicisha umutwe w'imbunda, umuntu akarigurisha agapfa yafite. Noneho rero ndavuga ni ubundi ko turi filime, abari abantu buriya turi bari gukina filime baba bari gukora akazi kabo, twe tubareba turi guta umwanya. Ndavuga nta kuntu nabibyaza umusaruro. Urabona ko hakunda umuntu ashimuta nk'umwana w'umukobwa iwabo bakababwira ati ngiye nyine amafaranga nakugira ngo cyangwa nibitinda ndabohereza umutwe cyangwa mwice. Iyo izo filime nazizi, izo filime ukavuga ati nohereza agatoki ugafata nk'akinkoka kangaho ugasiga amaraso, cyangwa se ushobora no gufata igufa waritunuka igufa ryiruza riba risa. Urumva niyo wafata ijosi ry'inkoko ukavuga ati n'umuhungu. Nabitekereje rero ndavuga ni twabikoze ko ibyo dushobora kubikura amafaranga bakanadufunga dufite ayo twakoreye, ariko natwe tugakuramo menshi ku buryo ufungwa, ku buryo nimba ugiye no gushimuta umuntu, ureba umuntu ugiye gushimuta ni umwana wo mu ngagari bahita bayaguha nawe rwose. Cyangwa urugero nkanjye njyewe unshimutse ukabahamagara bakubwira ati twe twarabuze ikimudukiza. Ubu ushobora no kunshimuta njyewe wangabura nkavuga ntunde kure kurande kuranje. Ndimo n'amatwi n'amabinga. Ibyo bintu nibyo naburaga, ubundi tugahita dutangira umushinga. We niba urimo rero ndahari, gahunda ni iyi ngiyi, ntitujya kure, ntitujya kwikoresha iki, twebwe tugiye kujya tugenda ubu ngubu. Umuntu dushimuta ibyo ari byo byose muri karitsiye ntabwo wamubura. Aya ni amasaha yo gukora kandi urabizi barimo barikatisakatisa. Twebwe ni uguhita tugenda tukamufata ko ugenda ihamagarira. Hari ubwo ari bumenye ko imbunda atari iya Yesu. Nanjye yankanze nawe ntiyagukanze kuyimushyira ku mutwe ukavuga ati barandashe muyatanga. None iyo ufashe video ugahita ushyira no muri editing kano k'umutuku kagakuraho kagasiga, wohereza ababyeyi be bagahita babona ni ibyanyabyo. Ugende wenda kwereka ngiye umushinga wose narawize wose mbabibona. Bajye baza batware buri kimwe cyose bashaka bansiga amahoro. Ubwo si ubwo wowe nabona nagushakiye iki? Noneho bazi batwara inzu yose. Okay, none reka nkwereke ibintu birenze. Ngaho noneho subire muhira. Sije byoroshye. Ugenda uhamagare leta ize iduhe gatanya nayo. Reka. Kubera akabati tubona n'abatwaye nyine ndi kugira ngo ibyo bintu ntabwo mbishaka. Ngenda kubwiye ngo n'ejo mu gitondo nazaza mwumva ngo sare yose bayiteruye bayijyanye. Ngenze ukuntu nabisumba. Usanga nanjye batwaye nta kibazo zagira. Kandi nyine ibyo ndi kugira ngo nawe gangster bagutwara gute se uri gangster bro? Ako uri gangster yawe wowe ubundi wowe. Bro ubundi mujura kinjira ugomba kwita ufata za system. Wowe cyane cyane abakobwa muranazi nanu munafata amana. Uko bataragusanga hano. Ukuntu baba bameze. Ye babone yo mahirwe. Ngeze ikintu kizangora si bamfa umwe nsanze aha. Nuko nahita nisanga mu gihome bro. Nawe ubundi umujura nyimufata nukwita mumena amaso. Jesus. Urumva? Amaso abiri kabisa nkahita cyangwa mukubita ingumi yahandi. Man reka mbireke bro. Ngiye ikintu nshaka genda. Ugabanya amagambo nimbara amafaranga nzakugura akabati kawe reke kujya wirirwa unyurira akabati. Ayo mafaranga ariko ubundi ntabwo twakakoresheje ibindi bintu. Ni gute ubushaka nayawe sinjye. Ariko nayo umuryango bro. Nukajya umbwira ngo okay niba ari umuryango sasa nakabati nako umuryango. No. Amabere yuzuye agakoroboyi se ko numva ugiye kunzamukana. Yuzuye agakoroboyi. Mbabarira. Ha. Hako no wallahi. Kuki uko kuntu uri kunyizamura kututizamura kubarara man. Kuki utizamura kubajura agaterura akabati. Ejo bundi ni wambwiye ngo baraje nguhura n'umujura ariko iyo ngo uramwihorera. Ngo uvuze induru nyuma. Ni gute uvuze induru nyuma y'isa. Uswe ngeneye kwitana nabakurikira niyo yaba yanafashe n'indege nanjye nayo kumukurikirana namusanga nizo za Kampala bro, kuko Kampala niyo mfite abarara banjye benshi bro. Ha ya. Uravuze se ngo abantu batwe bareta batega indege bakagenda. Man. Ibintu biri kwigira hano ni iki? Tuza amafaranga naboneka Ntabyo kandi gutuza. Ntabwo ibintu byose uri kuvuga biruta ubuzima bwanjye. Byose byibagiwe. Umva nkubwire Gengo, ibyo bintu nabyo. Gengo ninda ariko bita kuri kunyuba. Njye nakurakariye. Abana b'abakire rero niyo wamushimusa ubona nta kibazo afite. Reba ukuntu kiyambariye ariko. Njye naba ninyariye. Uyu nta kibazo afite. Habe na kimwe. Nk'ubu ngubu abantu b'abagabo nkamwe. Umugabo ari he? Hari umugabo wa so warankingiye, hari uwanyo kurimo. Nyine ndikubabaza, mufite amaboko abiri, mufite ntabwo mwajya gukora kugira ngo nta nuko ndamushwitura ibere. Niyongera kuvuga icyongereza ahubwo iki nacyo ni ikibazo. Noneho kubera byakukombere biba byarariye nta kintu kimukanga. Reka. Ikintu cyo gihari ni uko ugiye guhamagara so. Kumuhamagara ndamuhamagara ariko karaba kababayeho. Karaba katubayeho. Karabaye ni izina umunyarwanda yise. Urumva agiye kudutera ubwoba, agiye kudutera ubwoba, agiye kudukanga. Nta nubwo byibuze mwatikiza nk'abantu bazima niba mukeneye byibuze n'amafaranga ngo muze mu mahoro kugira ngo muze gushimuta abantu. Kuza tukajya gusaba muri stade amahoro. Umuntu ajya kubona amafaranga ari uko yapfuye. Barimo gukusanya amafaranga ngo bamushyingure, ngo bamushyingure. Ugasanga ngo hari abo ngo makarita ngo yanze, ngo nari kuva kuri banki, ngo nari gukora iki. Ese ubundi namuhamagara murangiramo. Sinzi niba utari kubona we. Umuntu se yakitenetse kuri aya mabere akayagira nk'umunzani. Wenda niba utari kubona ikintu nikoreye. Ntabwo urumva umuntu washikuye imoka ikamucika. Uyu arimo arabizanamo imikino. Ubu uyu nguyu azi gufata imbunda. Azi gufata imbunda. Urabona imfashe. Okay, nganda. Ndasitari icyo nguka. Urase uri kuduhombye. Rega wowe nta kibazo dufite. Ikibazo ni iso. N'ubundi wowe ntabwo uramenya agaciro. Ntabwo uramenya agaciro. Reba bya mayonnaise biba byarariye. Reba cya mayonnaise. Ibi nabyo nibyo bintero, nabyo bintera ishyari. Urarya reba umuntu indirenda gufata n'umugongo wowe kiragara gutyo ukabona neza neza ibigicece. Nese ninjye nababwiye umuvuke nabi. Umwana umwe arafata ibiro by'abana batatu biwacu akabyigabira wenyine. Ibi bintu nabyo no kwihana. Ngo ninjye wababwiye ngo muvuke nabi. Twebwe se twavukiye amezi 9 nkamwe. Ahubwo ko mutazi ukuntu mwifata. Ubwo nyine wasanga namwe wasanga kamatava ku igare. Mubaze uyu nguyu. Amatava ye. Igira iva ni ikirere. Mubaze aragusubiza ubu ngubu. So muhamagare vuba vuba. Hamagara vuba vuba cyangwa hamagara so umubwire yuko cyangwa umuntu abanza gukura guca amatwi kugira ngo umenye ko abanze. Hamagara so. Gira vuba vuba. Ngo daddy se daddy arahari ndakubita ingumi mu kameme utangira kuvamo imyotsi nka moto. Gira vuba vuba kuvuga nabi ni gute se? Ntabwo byumvikana. Reka. Shanga byumvise byose. Gira vuba. Nibi byonyine? Nibyo. Kano kanambera. Utegereje iki wowe? Ni gute telefone? Twibe tureba wowe. Nundi kugira ngo bigende bite muhiriza telefone. Telefone nta buto mugira bwo guhamagarisha. Oya ntabwo. Oya gafite. Nge nako mfite rwose mwizina. Mobile money yawe mbwira password. Umubare w'ibanga ni 5000. Okay wowe. 3500. Nayafa ubwiye amafaranga ari kuri balance mbwiye. Ni nayo yarari. Mbona ikindi gihe. Nje nkavuga ngo shira ngaha ni shira ngaha. Ariko ubonye ko tubikoze nangora. Jya mu cyumba uzane ibindi ufite. Mu cyumba nta kintu kiriyo pe. Ejo hari abaranda ndabona banyuze ngaha barabitwara. Abantu? Hari abandi banyuze aha. Iki kigo. Kuki utabwiye ko ndibuze nanjye no munsi? Bakabereka. Ntabwo twari tubizi. Ntabwo twari tubizi pe. Cyane uzane inkweto nshashu yaguze ejo. Uzana mu cyumba. Bazitwaye. Cyo niryo kosa rimugeze. Mata wagireka kubeshya koko. Zira Jordan zira nshyashya na zira timba. Kuko inkweto nazihari tuvugisha ukuri mwana. Mu cyumba zirimo. Kuko mu cyumba ziriyo pe. Okay. Ariyo y'imiguru. Amafaranga ufite mu ikofi. Amafaranga arabeshya madama ariko tuvugisha ukuri none atarimo icyuma koko. Amafaranga ari hariya mu cyumba kuko ameza rwose nushaka ndakurangira. Mva mubwira umugore. Oh my God. Jye nawe turaziranye. Jye nawe mfana iki nawe? Jye uzane amafaranga fast. Urabisanga hariya mu cyumba. Kurahakana ibiki ngo nawe kandi ahari. Rwose mba nkubwiza ukuri nuze. Uyu mudamu reba ejo hari ibikwembe yaguze bya Super Wax. Nabyo birahari. Kandi yabiguze hafi 200 na. Oya sheri oya winyita sheri rari iki kintu cyurabona ko nyine rundi rwego dore cyangwa uze wicara hanga mwe mubivugana. Oya. Mbabarira se wicara aha ngaha. Utanga uburenganzira bw'ahantu yicara. Bigenda ubifate byose mu cyumba byawe. Umva hari n'imikufi afite ngenda bizi iyo mikufi nubwo narayisuzumisha ishobora kuba ari amabuye y'agaciro. Genda uyinzanire. Irimo hariya rwose genda icyumba. Urahangana nanjye? Ntabwo nahangana nawe pe. None icyo nzi ngiye ubwanjye hariya muri kiriya cyumba harimo ibintu by'uyu mudamu byaguhindura ubuzima. Ntabwo nshaka ibintu byiwe, nshaka ibintu nk'amafaranga. Nyine ndi kuvuga ibintu byahindukamo amafaranga. Ubwo se nk'izo super wax zikiri nshyashya iyo mikufi afite yo. Umva nkubwire n'ikindi, hari n'ibisoro ejo bundi nyirarume yamwohereje uri Dubai birimo hariya hafi. Genda ushemu ikarito. Shyira mu ikarito. Uri kurantuma? Oya, reba kino cyumba. Iki cyumba genda ibintu byose ubasha utubwire, nibikunanira kubiterura utubwire tugufashe. Tujyana na Roza. Genda ubanze ubizinge nta kibazo. Ibyo ushaka byose uhitemo. Hepfo hari igikoni naho urebemo ibisorori byiza byiza. Uyu mudamu kumureba nta minsi ngaho irashira avuye kureba nyirarume Dubai. Yazanye ibintu byinshi n'amaparufe ahenze arimo hariya muri kiriya cyumba. Madam uzi uko urafyinatisha. Gufyinyatisha byo wenda ashobora kutumva ibyo ari byo madara aravuze ngo wishiza n'imikino. Ndagenda bizanira hari. Genda byitorera. Genda kiriya cyumba. Sanze nabi hari ibintu bikurambwira wowe. Je nkasanga babinyegeje. Nagaruka kubyenyegeje. Reba telefone gitunze kandi ntago cyayiguze. Nisi waravuze ngo tunze. Iyi telefone bayiguye ngo ukure mu rufunguzo ntiwabishobora. Bakubwiye ngo ati toroshe ntiwabishobora. Izi telefone ziba zihenze ahubwo nayo ntayisiga. Urongera kuvuga dadi ni papayi. Urongera kuvuga dadi umuntu arakunyuza. Papa niko babita dadi abana mu makire hari uburyo babagira ibigoryi. Tangira unavuga yuko bagushimuse. Zazana tumwivugishirize. Zana mama wawe. Allo. Niwe. Uri papa w'uyu mwana witwa Gaje. Uri papa wa Gaje. Rero ugize ibyago umukobwa wawe ubu tuvugana bamushimuze. Nako twa mushimuze. Ngo atangiye kuzana ibintu byo gusetsa. Ngo turamumaze iki? Umuntu agukatira urutoke rwohereze. Mubaze delivery. Ngaho tuza rero atangiye gupapuka. Umukobwa wawe nimba umushaka tuguha amasa. Ni ngombwa amasaha. Shyira telefone ku gutwi kura mukobwa. Wamwumvishe? Message ikugezeho neza. Turashaka miliyoni 20 mu minota itarenze 20. Kandi ziza ari cash. Ziza zipakiye mu gikapu cash. Na 21. Urutoki turaturuhaye motari agiye kurukuzanira. Iwanyu uswazi neza. Sari mu kazi cyangwa ari mu rugo? Ari mu kazi ari mu rugo. Anakarimo amafaranga arayabona byihuse binoroshye. Telefone ntuwe nayimusubize iyo ngiyo sinzi impamvu. Sasa rero wowe niba ushaka kubaho ibi ngibyo byo kugirisha ntabwo ukiri iwanyu, ntabwo uri kwa so na nyoko. Urumva hano washimye amaboko atari ayawe rwose. Ubundi umuntu yakabaye agira n'ukuntu yigenza hakabanza akakunyura. Abana nk'aba baba bafite imiteto bari bakujya mu maguru cyangwa cyari subya byo mu bakira ntabwo bijya bikubaka. Ntabwo barakujya mu maguru. Yego. Wakinye iby'abana wagiye mu gasozi usigaye kariso. Yura yambara ukana ubuteze ukanyakiraje kivuge ngo basayo ngo kugerageza. Nakurisha umusenyi urumva ukamera nk'ifuso yikora imisenyi. Ubwo ise wumvisha ari umuntu biserese abyumvishe neza cyangwa umuntu amwereze nka video arakura nk'iryinyo. Saba kuri WhatsApp. Baguha iki? Subiramo neza. Mama telefone yanjye. Basi agwenyo ngarashaka gusikorwa kuri TikTok. Utesi ngubu urashaka gusikorwa kuri TikTok. Uyu nguyu ni ise namara kuzana amafaranga turanamusaba nk'ibyumwe bibiri tumukura umuntu amuri yuzuye. Umuntu akumvishe gusikorwa uburyo biryana wicara hasi nkurura amaguru usikorora iki kibuno. Umuntu akumbwire nabi. Uri kwemera bakatwibuka tanga n'ibindi bintu. Madam urabona buriya ari ubujura. Buriya n'ubwicanyi. Buriya ntabwo ari ubujura, ubundi ubujura bukoresha intwaro gakondo, ibiti, amabuye. Uyu nguyu afite ikintu bise icyuma. Ahubwo tumwiciye umugambi man. Tumwiciye umugambi ngiye nabanye n'abarara nka bariya ndabazi. Yaje afite gahunda yo kutwica ntabwo ari ukutwiba. Ntakubwiye ngo ufite na telefone nyitabe. None aho kugira ngo upfe. Iyo umubwira ko nayo kandi yayirebaga. Hano hantu inyuma yayirebaga. Ariko iyi uri kugira ngo nkubure kano kana ntukajya ukina n'ibyuma. Yego gangster we. Hoye ngenda bizi neza bira bintu ngenda ndabigaruza ngiye buramuhaye amahirwe kugira ngo agende none ngiye mbona ukuntu mukurikira ngiye ningira nakata nkora utazandagira ngo ubana n'umugabo w'umwicanyi nako ugize nawe ubundi ngiye irakata ndayizi mbana n'umugabo w'idage ubwo bivuge gutyo neza. Oya ntabwo ndi idage. Uri iki? Ngiye mu kanya. Na wax na super wax wayavuye Dubai yari ejo bundi. Ibisoro byose. Njye nabivuga kugira ngo nyine batakwica. Kugira ngo twibe nyine twirengere. Ntabwo ufite. Njye ntabwo mfite, njye uriya ngiye mu kanya ngiye kwita njye. Ibyo ni ibiki? Reba ibyo ni ibiki? Erega mabuja nako ayi mabuja nyine mva musobanurire ngiye iki ni icyo biragaragara ni icyo ngiye numva buriya hari ukuntu indwanyi iyo tugiye kubanza kuzana tekinike zitwa mahoshu tubanze kubira ibyuya. Tuza mu mutima wawe tuza. Vuga nta gihungu uvuge neza. Nyine ndikubwira iki ni icyuya cya tekinike mahoshu. Sawa sawa. Yagiye. Mukurikire nko kubivuze nyine. Nzamukurikira. None ataha ujya urira ku gihe urumva ko aba yubahirije igihe. Abasore baragiye barahinduka ubonye ukuntu bahondaguraga uyu mukobwa. Njye nibaza nta kandi kazi bakora. Ibaze iyo tudaca hano ibintu bari kuba bamukorera abakobwa nk'aba. Uyu niwe papa w'uyu mwana ibyo ari byo byose. Afande mumeze neza. Afande amahoro amahoro. Nuko twakubereye umukobwa wawe bari bamuhemukiye. Imana igukoreramo igikora ikora. Yego afande uzi ukuntu situation imeze kugira ngo umenye aho uhera. Kuko butuvugana abantu imeze byo nabimenya. Wari wabimenya bafatira amakuru kuki. Yego yego. Narinzanye amafaranga mwanyatse miliyoni zanyu. Bande bakwatse. Ninde ushaka amafaranga bakwatse? Twebwe turi abantu bakorera igihugu. Bari abantu birutse buriya bari bamusabye amafaranga. Ahubwo ngira ngo bari bya bintu bya filime y'impinde bisigaye biba n'inaha. Bisigaye bihaba. Aho barirutse. Dusanga umukobwa wawe bamumereye nabi. Unamwatse n'imbunda dore ngiye imbunda. Afande dore n'imbunda bari bafite ahubwo barimo barakubise. Ahubwo tujye gutanga ikirego cy'uko twihaniye abantu. Tujye kwitanga afande. Ahubwo niba ari n'abapolisi muzananye nyamuneka bakurikiye abo bantu ntibataragera kure. Ntibaragera kure. Ahubwo reba na telefone y'umukobwa wawe. Yarayirukankanye ndamuserebeka mwaka telefone. Uza ahantu amufatiye izina ry'Imana. Ahubwo iyi ni y'umukobwa. Itako ryawe riracyakora neza. Ukuntu mukubise jiduka rwa hasi iracyakora neza. Hegutse ariko afande arashima ndabizi. Afande njye nitwa Mavide ndi umusore utuye muri quartier. Nitwa Nyakso nanjye ndi hano hepfo. Turimo turarwanya ibisambo. Ari ndamwishyura. Nakumwambwiye ko ari cash. Oya ninde mwavuganye ubwo ni biriya bisambo. Afande dufite ikibazo mu Rwanda muri rusange. Urubyiruko rurimo rurigira rurimo rurashaka gukira mu buryo bubi bwihuse ma shortcut kandi ni amakosa. Ariko hakaba na gahunda yo kubona umuntu mukamugira ikigoryi. Ninde afande umuntu wagira ikigoryi? Rero tubyoroheje saba. Uyu nguyu baramupfutse ikintu ku maso. Usanze urabona bya bintu bafata by'umweru bagahita bagira gutya bigahita bibanza bikagusiga. Yari yasinziriye karufumu. Ntabwo yanze umusore yaragize gutya atangiye gufungura. Uyu ni umuri inkongi. Mwagize imbaraga zo kwaka umuntu imbunda. Kumufata birabanana. Afande nawe urabazi. Abajura b'iki gihe basigaye biba bisize ubusa. Uramufata gutya. Akanyerera amashikare. Ariko imbunda yo ninyerera. Oya imbunda yarayifite. Harya ngo bari bamwambitse. Erega ikintu ku maso. Bamuteye na karufumu. Barabigirukankanye. Erega fandi abasore ubundi mbere ko nta nubwo gikora. Nta nubwo gikora iki ngiki. Nicyo gukangisha abantu bari bafite. Ahubwo afande wagishyira mu bizibiti. Ntabwo nge nkoresha ibintu by'ibikangisho. Wa mugani. Wari wambaye igitambaro mu maso. Oya barabeje nibo bari bamfashe kumbwira nabi bangura. Ya karufumu. Bari no kumbwira ngo bashaka kunja mu maguru. Bari abasore abantu ndabaha rugari mugeyo nta kibazo. Abanyangeso ndabaha icyo mushaka. Oya niba ari yavuga ntabwo ari twebwe. Nitwe twagushimuse. Twebwe ndeba neza ndeba neza. Ushobora kuba uri kubona ndetse yagushije umutwe. Rero twumvikane wenda tuvuge yahungabanye ntabwo nyine umukansoringa ntabwo ari gukora neza umubiri we afite ihungabana. Birumvikana. Urumva icyo gikorwa si igikorwa cyatuma ukomeza. Nanjye ari umukobwa wanjye nababa. Ariko se tuvuge ko nanjye nagize ihungabanara. Karakaraka barabasha kugatwara. Oya reka tusoze n'afande tujye mu kazi. Buriya nanjye nagize ihungabana muri. How many times would they tell you? Ariko none wibikoresheje ibyo mureba urabona mfite ihungabana. Wowe uri ujisho, wowe uri ujisho. Umuntu waragiye ku ikosa akarasa. Ubwo rero wowe uri ujisho. Amajwi numvise nayo ndi kumva ntatandukanye. Amajwi ni kwa kundi baba barimo gufana umupira urusaku, ntago rwatandukana n'urundi. Ni amajwi numvise ansaba miliyoni 20 ambwira ko mwashimuse, ambwira ko miliyoni 20. None se afande tuvuge yaguhamagaye uwo muntu akubwira ngo iki? Mbwira uyaguhamagaye akubwira ngo iki? Uri gukora iperereza. Oya ntago ari iperereza, no kugira ngo tumenye aho duhera. Yakubwira ngo iki? Mumenye aho muhera. Yakubwira ngo iki? Kamera aho mwahereye. Yego. Mwatangiye mumbwira ko bashimuse. Mwatangiye mumbwira ko bashimuse. Mwikosora muvuga ngo nako ntabwo bashimuse, nitwe twashimuse. Yego. Tugendane turaza kubyemera rimwe cyangwa tubihakane rimwe kuko nibiba byinshi. Yego. Igihari ntabwo ndi guteretana. Kuki amafaranga? Kuki amafaranga? Miliyoni 20 bakwatse. Ntabwo ndi guteretana. None safani ikindi kintu twege nje n'uyu muvandimwe twarize mwaranaminuje. Wakwaka ntabwo twaka kaveni. Tukubwiza ngahe rero tunatse na uretse ko atari twe. Afande iyo ndebaho hari ukuntu kubana n'umujinya ishobora uyifite se nawe ndebesha. Ntagikora. Turebeshanye ntagikora afande irakora. Umva rero ntabwo ndi kubatereta, sindi no kubinginga, sibyo? Ibyo mwakoze murabizi. Uyu munsi mwese murara mu nzu itari yawe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.